Haleluya! Mana, ukora ibitangaza kandi urakomeye cyane. Amaboko y'Uwiteka Imana yacu arakomeye, amaso y'Uwiteka Imana yacu areba kure, amatwi y'Uwiteka Imana yacu yumva itakira, kuko itabajwe iratabara, uwayitabaje agatabarwa, ikamwicazanya n'ibikomangoma. Uhura n'ibigeragezo ukabifata nk'ibikomeye, abo mubana mu rugo bakabifata nk'ibikomeye, abaturanyi bawe bakabifata nk'ibikomeye, inshuti zawe zose zikabifata nk'ibikomeye, abari mu rugendo bakabifata nk'ibikomeye, ariko imbere y'Imana ibifata nka zeru. Icyo nkundira iyo Mana, ntikangwa na biracitse, ikorana ubutwari ndetse igakorana ubushobozi. Amaboko y'Uwiteka Imana yacu arakomeye, amaso y'Uwiteka Imana yacu areba kure, amatwi y'Uwiteka Imana yacu yumva itakira, kuko itabajwe iratabara, uwayitabaje agatabarwa, ikamwicazanya n'ibikomangoma. Imana ikunda umunyabwenge, ikanga injiji. Injiji Imana yanga ni umuntu uhura n'ibigeragezo, aho kugira ngo ayihamagare akicara afite agahinda, agatera Imana umugongo. Ariko umunyabwenge yirukangira mu rusengero, agapfukama, agasenga, agahamagara mu ijuru, akagisha inama Imana, ikamugira inama, ikamusubiza igira iti: "Humura mwana wanje, ndacyo uzaba, ndi kumwe nawe, genda uko imbaraga zawe zingana, nanjye nzagendana nawe." Amaboko y'Uwiteka Imana yacu arakomeye, amaso y'Uwiteka Imana yacu areba kure, amatwi y'Uwiteka Imana yacu yumva itakira, kuko itabajwe iratabara, uwayitabaje agatabarwa, ikamwicazanya n'ibikomangoma. Umunwa w'umunyabwenge ugaburira benshi, ariko umupfapfa apfa azize kubura ubwenge. Nzakorera Uwiteka nivuye inyuma, nirinde kuba ng'umupfapfa upfa uzize kubura ubwenge. Nzayiririmbira, nzayicurangira, nzayitambira, nzayikomera mu mashi, nzanayivugira. Nzabumbura akanwa kanje, Uwiteka mvugiremo, ibyandumye mbisohoze. Yanzanye kuri iyi si, ingira igikoresho cyayo mu rugendo natangiye rwo kuyikorera. Nzihanganira ibingerageza, nkurikire Uwiteka, mukorere uko bikwiriye, maze icyubahiro cyayo kizamurwe mu ijuru. Umwami wacu Yesu. Arokora ubugingo bwanje. Amaboko y'Uwiteka Imana yacu arakomeye, amaso y'Uwiteka Imana yacu areba kure, amatwi y'Uwiteka Imana yacu yumva itakira, kuko itabajwe iratabara, uwayitabaje agatabarwa, ikamwicazanya n'ibikomangoma. Amaboko y'Uwiteka Imana yacu arakomeye, amaso y'Uwiteka Imana yacu areba kure, amatwi y'Uwiteka Imana yacu yumva itakira, kuko itabajwe iratabara, uwayitabaje.